Lucky Dube yavutse tariki ya 3 Kanama 1964 avukira mu mujyi wari hafi y'ikirombe cy'amabuye y'agaciro cya Emerald mu ntara ubu yitwa Mpumalanga. Nyina umubyara niwe wamwise Lucky bivuga umunyamahirwe. Iri zina ryaturutse ahanini ku bihe bitoroshye by'uburwayi bukomeye Lucky Dube yanyuzemo nyuma y'amezi make avutse ariko akaza kubaho. Inkomoko y'iri zina yavuzweho byinshi, aho televiziyo ya CNN yo ivuga ko Lucky byaturutse ku kuvuka kwe mu buryo bugoranye nk'uko yavutse ari inda ivuyemo itegereje igihe ariko akabaho. Hamwe n'abavandimwe babiri Tandy na Patrick, Dube yarezwe cyane na nyirakuru mu gihe nyina umubyara yamaraga igihe kinini atari kumwe nawe yagiye gushaka imibereho. Mu kiganiro yatanze mu mwaka w'1999, Dube yavuze ko nyirakuru yamubereye umuntu w'igitangaza akaba ari nawe afata nk'uwatumye aba uwo yabaye we. Lucky Dube yakuze afite inshingano zo gutunga umuryango we wari ukennye. Akiri muto yari umukozi mu busitani, ariko nyuma yo gusanga amafaranga kuri ari make atazamufasha gutunga umuryango we mu hazaza, yahisemo kujya kwiga kugira ngo azabone amahirwe yo gukorera amafaranga menshi. Ageze ku ishuri yinjiye muri korali hamwe n'inshuti bari bahuriye ku ishuri, bakoze itsinda bise The Skyway Band. Ariko ishuri yamenye ibijyanye n'umuryango wa Rastafari maze yemeza kuba umurasta. Ku myaka 19 Dube ubwo yigaga mu mashuri yisumbuye yategerezaga ko ibiruhuko bigera kugira ngo ajye gukoresha indirimbo ze za mbere. Igihe yakoranaga n'itsinda rya The Love Brothers ari ryamufashije kugera kuri album ye ya mbere yise Lucky Dube and the Super Soul mu mwaka w'1982. Ku myaka 18 Dube ubwo yigaga mu mashuri yisumbuye yategerezaga ko ibiruhuko bigera kugira ngo ajye gukoresha indirimbo ze za mbere. Icyo gihe yakoranaga n'itsinda rya The Love Brothers ari ryamufashije kugera kuri album ye ya mbere yise Lucky Dube and the Super Soul mu mwaka w'1982. Lucky Dube yagiye arangwa no kwibanda kuri bimwe mu bihe yanyuzemo akiri muto mu gihugu cye mu ndirimbo ze, cyane cyane akibanda ku buzima bwa politiki avuga kuri Afurika muri rusange. Ivanguraruhu ryari ritsikamiye abirabura ku isi by'umwihariko Afurika y'Epfo, ibibazo bijyanye na politiki, imibereho y'abantu ndetse no ku buzima bw'ikiremwamuntu. Indirimbo ze zigize album ye ya mbere Dube nigeze aziyandikira uretse album zindi zakurikiye iya mbere. Kuri album nka Rasta Never Die yasohotse mu mwaka w'1984 niho yagaragarije uruhare runini mu kwitegurwa ryayo bitandukanye n'iya mbere. Lucky Dube yatabarutse ku myaka 43, yari amaze kubaka izina mu muziki w'injyana ya reggae. Yagiye yegukana ibihembo bikomeye bya muzika ku rwego rwa Afurika ndetse no ku isi yose nka Ghana Music Awards. Yahawe mu mwaka w'1996 nk'umuhanzi mpuzamahanga w'umwaka, Artiste National de l'année, n'icya World Music Awards Domoni Carlo, icya Serious Reggae Business. Yahawe nk'umuhanzi ufite album yagurishijwe neza ndetse n'ibindi. Mu myaka 25 yamaze aririmba yegukanye ibihembo byose hamwe 20. Lucky Dube yagiye agaragaza gukunda no guha agaciro ikiremwamuntu cyane, bitari ibyo mu ndirimbo gusa ahubwo no mu buzima busanzwe. Ko yababazwaga n'akarengane abantu bamwe bagiraga abandi. Ubwo yasuraga u Rwanda akigera ku rwibutso rushyinguyemo inzirakarengane za Jenoside yakorewe Abatutsi rwa Kigali ku Gisozi, yasohotse atabasha kuvugana n'itangazamakuru kubera ikiniga cyinshi, ahubwo yahise asuka amarira. Kwihangana biramunanira kubera uburyo yabonye inzirakarengane zishwe. Lucky Dube yakoreye ibitaramo bitandukanye mu Rwanda birimo igitaramo cya Fespad ndetse n'ibindi yakoraga mu buryo bw'umwimerere. Yaje mu Rwanda inshuro 3 muri 1996, muri 2003 ndetse no mu iserukiramuco rya Fespad ryabaye mu mwaka wa 2006, umwaka umwe mbere y'uko atabaruka tariki 18 z'ukwa 10 2007. Lucky Dube yavuga ko yemera Imana imwe gusa ku bamuzi ndetse ntiyanywaga itabi ndetse n'ibindi bisindisha. Yubahaga imyemerere ndetse n'umuco bya buri muntu. Yakundaga kugira ati niba ndi umurasta numva kugira imisatsi itendera dreadlock, kunyura umujyi cyangwa gusinda, mu by'ukuri ntabwo naba ndi umurasta. Ndi umurasta niba mfite imyemerere ikwiriye, mbega uwo nkwiriye kuba we utunganye. Lucky Dube yakundaga kuvuga ko atemeranywa n'abitwa ko basenga ariko bagashyigikira ibikorwa by'ihohoterwa. Yakundaga bidasubirwaho umuhanzi w'injyana ya reggae Bob Marley, dore ko hari ubwo yajyaga ahera ku ndirimbo ze ubwo yaririmbaga mu bitaramo, cyane cyane bitewe n'indirimbo ze nka One Love n'izindi zatumaga amukunda. Yakundaga kuririmba ashyigikiwe n'abaririmbyi babiri iruhande rwe nk'uko Bob Marley yabigenzaga. Lucky Dube yishwe n'abagabo batatu aribo Mbuti Mabe, Fiso Malanga, Kizowa Ludwe,
akaba yarishwe amaze kugeza abana be babiri kwa se wabo i Rotterdam mu mujyi wa Johannesburg. Lucky Philippe Dube bamurashe mu modoka ye yari ihenze amasasu menshi cyane. Lucky Philippe Dube bamurashe ari mu modoka yari ihenze, bamurashisha amasasu menshi cyane, amwe aramufata bituma arenga umuhanda agonga igiti. Gusa ngo bari bamwitiranije n'abamushoramari bo muri Algeria bakoraga muri icyo gihugu. Bivuga ko aba bagabo bashaka gutwara amafaranga ndetse n'imodoka. Nibagiwe gukora subscribe kugira ngo ujye ubona inkuru nyinshi buri uko tuzishyizeho. Akazi kacu ni ukubwira ibyo amatwi yawe atabwiwe, ahubwo usoma ntusondekwe bisobetse mudasobwa.